Aha rero haracyari amahirwe yo kugira ngo bo ubwabo bagende bicare, bakemure ikibazo, babiganireho, bagire ute, basabane imbabazi, ibintu byose babikemure. Ariko nimba nyine ariko nyine mva nkubwire, niba ikibazo Muyango, njye turakorana, niba Iva yaragize ikibazo yakicaye, ahubwo wenda akabwira Muyango, akamubwira ati: "Muya, rero ngewe kugira ngo mbone amahoro, kugira ngo numve nyuzwe, reka gukorana na Brianne." Kandi ikindi Ariko kibazo noneho ngewe mva nkubwire, cya gihe ya audio wa playinze ntabwo wayirangije. Wibuke Ntabwo ko nayirangije. narakubwiye ngo wibuke ko narakubwiye ngo Kimenyi ikintu asabye kugira ngo byibuze bicare batuze ni uko Muyango yareka ubuhost. Urangije wowe ubwawe uhita uravuga ngo bagatungwa n'iki? Si uko wavuze? Uzane ya audio nabyo nimba warabifashe. None se sibyo? None se erega reka nkubwire, Keza, ntabwo uri umuhost? Yego. Kano kazi ntabwo karimo amafaranga menshi? Harimo. Tarimo? Harimo pe. Harimo None se, harimo n'ibituba byinshi. Ceceka, ceceka nyine, ceceka. Niba mu Ive atarakoraga, ari Muyango uri gukora, njyewe nagira inama yo kubwira Muyango ngo reka akazi kugira ngo Ariko nimba wari usabye kugira ngo dushake ikintu kibunga, tumenye icyo Kimenyi ashaka. Ariko Sibyo? ibyo ngibyo ntabwo wabimbwiye mu byo twaganiriye. Ntabwo wambwiye ko Yves afite ikibazo kuri njyewe. Warabimbwiye? Ibyo ngibyo ntabwo nagomba kuza kubikubwira kuko byari bihita bibateranya namwe, kandi turi gushaka igisubizo. Ahubwo Ikibazo gihari. Imana, njyewe ariko cyo koze murakoze. Njye ntabwo nagombaga kuza ngo nkubwire ngo naganiriye Nkubwire ikintu ibi cyonyine n'ibi. ukoze, ikintu cyonyine ukoze ni uko unyumvishije ijwi rya Muyango ari kuvuga ati ngewe ati ngewe muya nako ijwi rya Kimenyi arimo aravuga ati: "Ngewe Brianne mba mbona ari we umuturisha, mba mbona ari we nyine ibintu nk'ibyo ngibyo." Ibyo ntabwo nari mbizi pe, kuko numvaga ko na Yves atabivuga, numvaga ko na Yves ibyo bintu, kuko nanjye tuganira ke wumvaga ko ngumye mpangayitse, ndi kukubwira ati: "Ni iki kintu twakora?" Najya kukubwira ngo ni iki kintu twakora ngo bagende kwiyunga, kandi bizi neza yuko ari njyewe uri gutuma Muyango atajya mu rugo rwiwe, ukurikije uko twavuganye njye nawe. Oya. Ariko ikintu kiriho cyo Okay, dusoze bino bintu, umugabo afite ukuri kwe, afite n'ibyo yagendeyeho. Nyine nibyo ndi Kugira ngo kukubwira, ni keretse agire impamvu. abaye ahari, keretse abaye ahari, nanjye nkamubaza ni wagendeye kuki, wagendeye kuki wumva yuko nyine Muyango atuza kubera yuko ari Brianne Okay, ari reka Brianne mbaze, reka tuve muri ibi ball. DJ, Yo. Amakuru muri Belgique byagenze bite? Neza. Uretse, oya, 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 uretse tukaba tubirangije gute? Tukaba Amakuru yo muri Belgique, amakuru yo muri Oya, Belgique oya, oya, yagenze oya. neza, neza No, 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 cyane. no, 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 Brian, Brian, uretse gato, oya, Dekati, ntabwo ari uko ibintu bigomba kugenda, ntabwo Uri kubaza njyewe amakuru yo muri Belgique, njyewe ndiyo, cyangwa uri kuvuga ya Muyango? Ngo yawe. Muyango se yagiye Belgique, ko yagiye Belgique yagiye mu mu Bufaransa? Bufaransa agura na Kevin. Njye uri kubaza njyewe ayanjye? Eh. Mwe muretse gato. Njyewe ayanjye yagenze neza cyane cyane, ariko neza cyane. Oya, mwe muretse kubivaho, Dekati, tugende gatoya hano twumvikane ikintu kimwe. Bro, Ikigaragara uvuye kwitaba abantu haza muretse barimo gato. Oh. Nari DJ Brad, twigendere, man. Oya, Oya, nanjye ariko ndagiye tugende, kujya mu tugende. kazi. Kuko n'umukobwa sinzi ahantu avuye n'ibiki byose, uje kudufasha Nta hantu mvuye, nta hantu mvuye. Nari nabaretse ngo muvuge, ariko umuntu arareka ngo muvuge, yabavugiraho bikaba ikibazo, yaceceka nabyo bikaba ikibazo. Man, nari ndi kumwumva, ndi kubamedita, ntabwo nigeze ngenda, Deka, nta n'umuntu nigeze nitaba. Ubu icyo ndi kukubwira, Deka, ni iki ngiki, twumvikane kuri iki kintu. Ahangaha ndashaka kugira ngo Muyango ari kutwumva, Muyango ngo uri hasi ari kutwumva. Muyango, uri kumva ko ikibazo ntabwo ari umuntu bita Keza. Keza nta kibazo mufitanye, ikibazo ni Deka, ikibazo ni Ntoza, ni Kimenyi. Yves. Ni Yves, turi Na kubyumvikana, Brian. Deka? Na Brian, na Brian. Ndakwiyamye. So turashaka Base Brian ko nkunda wakwemeye ukajya muri kino kibazo ukakivanamo nk'umuntu w'umugabo. Turashaka Oya, ariko man, turashaka kugira ngo Deka, tugeze ariko gute, Deka, njyewe yaba uri kuvuga ubwo bugambo bwaba njyewe, abantu bose abashuti banjye tujya twikunda nabo, ariko Wakwemeye ikibazo ukakizamo ukakivanamo nk'umuntu w'umugabo, man. What the fuck are you Ari talking kandi about? wumva nyine ndi umuntu w'umugabo. Ubu mugiye kuzajya Nyine- mutuma abagabo, mugiye kuzajya mutuma Nutakivanamo abagabo nk'umuntu w'umugabo ntabwo tuzajya kugushyira mu bagabo, ndagaswa. Umva, ubu mugiye kuzajya mutuma abagabo Zakoma ko bose utari umugabo. Niba uri umugabo wivane muri iki kibazo nk'umugabo. Banza wumve, umva, ni ubu mugiye kuzajya mutuma abagabo bose nivugana n'abagore babo Yeah, nigga, yeah, nigga. bose babamuye. Ariko man, barago, ariko sha, nimba natandukanye umugore n'umugabo basezeranye, sha, naba Umwana ngo umwana amukubise ngo plastique z'insazi Ndakwiyamye, ngasubiye mu rugo ndaho asanga ndaho. ngo imboro yacuramye, ngo arayireka, ndagasa. None bagiye bafata puturu cyangwa Mumbujije kuvuga. Oya oya, None chéri wanjye. muraza kumbwira ngo Umva, mbagiye. Godfa, ngaho vuga vuba kubera ko nanjye ngiye kugenda, mbabarira. Fair, nuko ntabwo ibyo bintu ari byo. Ngaho vuga nyine, ngiye kugenda nanjye mu kazi nakerewe. So, icyo mvuga ni iki ngiki rero, twumvikane small. Icyo mvuga ni iki ngiki, munyumve deta, sibyo? Ntabwo twaza ngaha abantu 5000 bicaye aha ngaha ngo tuvuge ngo birarangiye. Ariko Ngo umusore birangiye Keza gute, afite gute. abafana uyu munsi sha. Uretse Afite gato, ariko se abafana. Waba uretse gato, Masima nawe waretse kavuga, bro, waretse kavuga, man. What the fuck? Waretse nanjye nkavuga basi nk'amasegonda 2. Ngaho. Please, ndabasabye basi. Jesus Christ! So, umva, icyo ndi kuvuga ni iki ngiki: aha ngaha niyo tuza gukurikirana. None se ndi guceceka mukavuga ngo rero ikintu tubyumvikane, ni ukuvuga ngo aya masaha nituza kwitegereza umuntu bita Keza, uri kunyumva? Keza ashaka ukuntu ahura na Muyango, basolvinga ibibazo byabo babirangize. Ntabwo Keza ari we kibazo, ikibazo ni Kimenyi. Niba kugeza aya masaha Kimenyi ariwe agiye gushaka Keza akamubwira iby'urugo rwe, urimo kunyumva? Uburyo Keza yakitinze kose byagombaga kubangamira Muyango. Muyango, ikibazo ntabwo ari Keza, ikibazo ni nde? Wumvisha ama audio, ikibazo ni Kimenyi. Aya masaha tukagaruka gutya, umubano wa Kimenyi na Keza uyu nguyu ntabwo tuza kuwukoresha statement. Keza nta makosa afite. Niba numvise neza Brian, nyuma yo kumva ama audio ya Kimenyi yibwirira Keza akarira agira n'ibibera mu buriri bwe, amakosa ntabwo ari aya Kimenyi, ntabwo ari aya Keza. Keza have no problem. Uko mbibona, ni ukuri kw'Imana, Keza nta kibazo afite. Ikibazo gifite Kimenyi waje kugusanga turi kumwe akakubwira amabanga y'urugo rwe. Tudatinze aho ngaho, Brian, twumvikane ikintu kimwe. So Keza ni abumwere aha aya masaha. Muyango, ndabizi urakariye Keza, urumva ko ari wagusenyeye, turi kumwe, keretse niba ufite indi version ko yaba yarateye akarimi ke mu matwi ya Kimenyi, akaba yarayifashe akayinyunguta, umuhungu akabura control akamubwira iby'urugo rwe. Iyo ngiyo izaba indi version. Keretse Keza niba wararyoheje Kimenyi ukamugeza kuri extent aho ashobora guha amakuru y'urugo rwe, wamumanipiye, ibyo ngibyo byazaba indi version. Ariko aya masaha Ese Muyango wumvise ari njyewe bavuze? Uretse gato, uretse gato. Erega Kimenyi hariya, none se nkubaze ikintu kimwe: niba yarazaga akaza kukubwira agahinda ke nk'inshuti, ko tuvuye kuri inshuti ye, yarangiza ukamubwira ati kugira ngo nkumare aka Kugira ngo gahinda. nkubwire ko hashize umwaka Bino bintu bimaze igihe, bino bintu bimaze igihe. So uri kumva rero, Kimenyi nk'umuntu wari ufite ikibazo, hanyuma Keza ntabwo ngenda ibuze kuguhereza, ndongera ngo cyangwa nkubaze iki kintu kimwe: ni gute umuntu waje kukubwira agahinda k'urugo rwe, amabanga yakubikije uyashyize hanze, ubereye Kimenyi imfura? Okay. Njyewe ikintu kiriho cyo, iyo umugore we ataza kuza ngo avuge ngo ngewe ngo ibintu dupfa, uri kubyumva, ngo ndabizi, urumva, akabijyana mu buryo ko Kimenyi yacumise Keza. Urumva, akabijyana mu Yatangiye buryo kumucumita ko kuva njyewe 2009 kugeza uyu njyewe munsi. ibibazo bafitanye ari njyewe ubiri hagati, ngo ibintu ngo nakoze ngo ntibizi, ngo sinzigera ari undi munyarwanda ngo mbikorera, sibyo? Rero nanjye ntabwo nagombaga guceceka. Keza, nkubwire impamvu. Nkubwire impamvu. Yego, yimbwira. Urabona n'ubundi ni ukubera ko amakuru n'ejo narabikubwiye, narakubwiye ngo umuntu urimo hagati yanyu na Muyango ukuzanira amakuru akayakuriho akayajyana iwe, niwe ubateranya, kuko mwebwe hagati yanyu nta kimupfa. Ntabwo ejo nabikubwiye? Niba rero niba ari uyu munsi Sinakubwiye ngo nta kintu nzi mpfa na Muyango? Keza, uzi ikintu kimwe? Nibyo Godfather ari kuvuga. Umuntu uri inyuma y'ibi bintu byose ni umuntu witwa Yves, ni umuntu witwa Kimenyi. Urumva Ariko wowe Yves wowe urumva nimba Kimenyi. twaraganiriye Banza nyine wumve. Yego. Banza nyine wumve nyine. We Yves yarazaga mukaganira, yagera imbere ya Muyango akamubwira ngo ngewe Keza nawe ambwira ibi n'ibi n'ibi, ariko reka muburoke, akereka Muyango yuko wowe yakuburotse. Keza akoze amateka muri uyu munsi, Keza akoze amateka. Keza, iyo ubwiye umuntu ngo Keza akoze amateka kabisa. Iyo uvuze ngo naburotse uyu muntu, ni ukubivuga yuko uwo muntu nyine ntabwo aba ari umuntu mwiza kuri wowe nyine, uba uri kumwerekanisha Keza akoze ko uwo muntu amateka. atari mwiza kuri wowe, uri kumva? Noneho Muyango nawe yabona uwo muntu ngo yamuburotse, ejo akongera mukabona ngo wenda muri kuvugana kandi ari Eve kuzanira ibyo bintu, Muyango nawe akumva yuko ari wowe uri kubateranya mwese mukaguma, kuko nta n'umwe. Keza akoze amateka None se ngize buriya ubwoba. ko nabikwibwiriye ubizi, sinamenye ibyo gutandukana kwabo hashize ibyumweru 2 batandukanye. None se ibyo Ibyo bintu nubwo nari byari mbirimo mu byararenze. gutandukana kwabo? Nyine urumva yuko kubera ko Eve we yazaga akakubwira, ariko yagera imbere ya Muyango akamwereka ko wowe nta kintu muvugana kandi mwaburokanye. Ariko rero umuntu witwa Eve afite ibibazo byinshi. Akanya kamwe ngo ni njyewe, Umva, akandi hari kanya. umuntu ikibazo ngiye kugisoma, aravuze ngo: "Ese ko DJ Brian yanga Gisome. yanga Eve cyane, ese ni Ndamwanga. mukeba Reka we?" Nanga Eve, nanga Eve koko mu bintu Ni navuze. mukeba wawe? Njyewe rero ntabwo nkunda ibibazo. Brian. Brian. Brian, Brian, wigeze kumbaza. Noneho nanjye yaragiye arihimura, ninjye wamujyanye kujya kurongora umupompiste. Nanjye kugira ngo ngende kurongora umupompiste, nashaka icyana cy'ikidije nkagenda nkakiyahuraho. Barakubeshye. Brian, Okay. wigeze kuvuga ngo kubera iki ntigeze nkubwira ibyo bintu, ni uko ngewe ntashakaga Okay, reka umupompisi, reka tumugereho, tugeze ku mupompisi. Nta matiku nashakaga, niyo mpamvu ntigeze nza ngo nkubaze ibyo bintu. Oya, Kugera nta uyu mpamvu munsi nabi. mwebwe Njyewe ikintu cyari kumbabaza ni uko mubizanye nari mushaka kuvuga ngo ni kubinshyira. Keza wazanye ibyo bintu. Icyiza rero ni uko ukiriyarinze ibintu, ukanyumvisha yuko atari wabizanye, ari Eve. None se nanjye Eve ajya aho yagiye kujya gutangira, ajya gutangira bajya gusambana n'ibyo by'abapopisite babo, Oya, Eve ni njye wari arakwanga. ubifitemo uruhare Brian, cyangwa yari Brian, yarakariye njye? Brian, nkwibira ibanga, Eve arakwanga. Naga mwanga. Anyanga se wese? Ubwo urumva umuntu yaguhoreza umugore, yagutwarira umugore n'umwangi, ntagomba kunyaga. None se ibya Muyango byo Akongera mu kuba amutwaye Bufaransa umugore, nta kintu. byari ukugira ngo nawe agaruke yihimure? None se chérie, ninjye wafashe Muyango. Noneho mu Bufaransa se yari agiye guhurirayo n'undi Brian wa kabirira? Oya, mu Bufaransa ari kumwe n'umwana bita umudije. Hako reka mubaze. Muba muzima. Ndagukunda abetse. Ntari. Nako mu Burigi, ntabwo ari mu Bufaransa, ni mu Burigi. Ese nijye uri kuvuga? Uriya niwe wanjye, uriya niwe wanjye. Umwana w'i Kigali bita Nuza, uramuzi? Mumfashe. You know the vibe, eh? DJ, njye ndagukunda man, ukagira ikibazo man. Ariko sha. Uriya niwe wanjye, uriya niwe wanjye. Muvuge, muvuge. Buriya muvuge, mumfashe. nawe Saba ubimenye. ari wo numvishe imihanda. Tumukubite shout out. Ariko uri umusazi, uri umusazi, uramuvuga se? Muvuge. Ariko Mukubite uri shout out. umusazi. Ndakwiyamye, deka njye ndakwiyamye by'umwambaro. Mukubite shout out, abantu Abanyarwanda bose bumva. So twakomeje, so mwabyumvishe rero Banyarwanda, Banyarwandakazi, urugo rwasenywe na Briane, nicyo twemejwe, urumva, twemeje, urumva, ariko Oya, Brian ntabwo njyewe nzabyemera ari kuko uko Brian nyirabyo- nawe Muyango ntabwo ari umwana, Muyango ni umuntu mukuru. Nimba yari ikamuryohana, agasanga iyo umugabo we ni ikintu cy'igitabapfu kiri aho, mwana yose urenganya Brian gute man? Tujyane ukuri, nta kindi ndenzaho. Murakoze cyane, byari byiza kuganira. Brian, ngukumbuye man. Ndabizi ko Muyango na Kimenyi umunsi umwe bazicara banoza ibintu byabo birangire kandi basubirana. Ariko ngewe Eve, niba uri kuri no live cyangwa se ukaba utanariyo, ndakumenyesha ko rwose nimba mu bintu byose wagize ikibazo mu rugo rwawe nanjye ukanshyiramo, ngewe warandenganije rwose. Muyango nta kintu mpanga nawe usibye akazi, nta na bizu yiwe yo kwitama ngewe nzi, ku buryo batanajya kuvuga ngo hari kuru. Ya Muyango? Wumva utuje. Iya Muyango ntayo uzi? Ni izina ry'Imana kandi yumva atuje Ye. Rwose. Baba we, aki upfa lie, iya Muyango urayizi? Nkubwe niyo uzi se? Umwana bafite muvuye muri toilette, uramuzi? Inde? Uwo bita Nuza. Ay, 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 ay. Buriya nari nibagiwe ko inshuti yanjye magara, ndabiretse. Ariko mana, ariko Yo, mana. Twagiye bani, what the fuck nigga man, twagize ibihe byiza. Wagicucuwe bita Yive, ntibagutwaye umugore gasukare nyoko, ubwo nyine byararangiye, urumva. Nta wagutwaye ahubwo. Wita n'ibiki byose. Ubwo niba mvuga ijambo ryanjye rya nyuma nigendera, nta muntu ndenzaho. wagutwaye, ahubwo Nawe bita Keza. Keza, ugomba kumenya ikintu kimwe: ubutaha nongera kuzana ibintu by'ubugambo muri ino mihanda, tuzagusha amazi. Ahubwo ntibakanshinga babanzana mu matiku, njye simpura, ni ahantu mpurira n'abantu. Urakoze cyane. So reka nkubaze, ko bavuze ko yuko wowe Dadi Trainer ari umutinganyi, acubitana n'abakobwa bo muri Israel, nibyo, ntabwo ari byo? Ibyo ngewe ntabyo nzi ko arongora abagore kuko yarandongoye, arambyaza. Urakoze. Ashaka kukurongora akakunyaramo gakeya, ariko nyine akajya gucubita n'abagabo akabaha ikibuno, bisexual. Ibyo ntabyo nzi, ndakwiyamye. Ntabyo si. So bavuze yuko acubitana n'abatipe bafite ibintu bafitanye n'ibiki byose, ubwo nawe ubimenye. So ashobora kuba ariyo mpamvu wenda atagishaka gufuckinga nawe. Ntabwo nigeze mubwira ko atigeze yanga gufuckinga nanjye, mbaye nkwiyamye deka. Ageza kugusura se akagucumita? Ndakwiyamye. Okay. Kumucumita, aramucumita. Ibintu, uretse gato, imirongoranire ya Keza na Kimenyi, ku makuru angeraho, Keza umbabarire, ntabwo ndi kubwira ko yakwakuzinga wowe, utubwira ko ari inshuti yawe Nawe magara ndakwiyamye, niba ushaka bisanzwe. imirongoranire Uretse gato. Wumva uzansabe neza ureke. Ariko si imirongo ko ndi kukubwira. Y'abantu, ndakwiyamye, ibyo bintu Njye se ndashyuha. Yewe kwisa. Ese ko iyo bageze ku byanyu mutangira Unsimbuke, njye se ndarongora. Ariko kubera Njye ndarongora. Ese kuba urongora na Kimenyi ko atari umwana mubi, ko uretse gato bivugwa ko ndi kubera ko bivugwa ko, ntabwo ndi gushinja madamu, bivugwa ko atangiye kurongora na Kimenyi 2019. Ubwo Ni ndumva ukuvuga ngo rero uzi igitsina cya ahubwo Kimenyi. 2019 Ni ukuvuga ngo Kimenyi yari uretse umukinnyi gato. w'ikipe ikomeye. Kimenyi Ndumva yagiye rero. iterambere uko atera Muyango. Ubwo none Ibi ngibi Muyango ni akaba yari amakuru ariyo. yaraje gukora iki rero niba Didore, umva, Muyango we narwo yakeze None muri se game man. Reka Ubu turiya tenga ni papa. uwa mbere warwaniye warwaniye Kimenyi n'undi Ni muntu. Keza. N'uwo bita Keza. Didore, n'uwo bita uyu nguyu nguyu. Dididoro rero, inkuru ya Keza na Kimenyi itangira kwa Dididoro. Oh, ko naguhaye nimero si jyewe wakwihereye Yanze nimero. kunyitaba, yanze kunyitaba. None se Yanze nayiguhaye? kunyitaba. Hari ikintu nikeka? Reka wasanga uretse n'ubundi ko mwese Muyango Salvation, salvation, muraza salvation. gupfa. Uretse gato, muraza gupfa inyama mutakirya. Uretse muraza gupfa na Dididoro araza kugira kandi atagifite muza. Mureke kuzana So, ikintu Didi Dora muri aya matiku. Didi Dora afite urugo rwe, mumuvane muri aya matiku yanyu. Nimba Okay, reka zananiranye, tuyamukure. mureke abandi biyubakire. Umva nkubwire, ke Keza, ntibahora bashimye amapumbu ya Ariko Kimenyi mwambabariye ukamusoma ukibagirwa. Hari umuntu wanditse muri Mujye comment ngo mujye Didido mubabara mucishe amaso muri ko. Uvuze ngo muri comment ngo bita The Trainer asukura n'umugabo wa The Trainer. Ngaho da. Ngaho. Urumva? Wajya usoma ibyo Nako wajya oya, uvuga ngo ibyo n'umugabo wa Simba Modo, nako The Trainer acubita n'umugabo wa Simba Modo. No, do not go there, brother. No, let's go back to the point. Mbabarira. Muri comment Ngewe nzi ko banditse ari ngo umupapa, Haba nzi ko ibyanditse ari mu boroka umupapa. amasi. Muri comment ndavuga No, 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 no. Ibyo uwo mabera nyina wanditse. Gusa Muri abantu comment baravuga baranditse ngo bashingiye kuki ngewe twabyaranye? The Trainer Ndahaka. wabyaranye Twabyaranye se binyuze mu ki? Nta soni? Keza. Nta Thomas Mwagiye mwubaha n'abantu. Asigaye acumitana n'umugabo Namuburotse wa none reka ibyo bintu. Simba Modo. Oya, reka ibyo bintu, reka ibyo bintu, please, ndagusabye, ntabwo ari byo. Ubwo Ibyo ni njye ibinyoma, ni iharabika iriya. Nsomye Catfish iriya namuburotse mabera ya nyina, namuburotse. Nsomye mani na zako. comment. Uzabwire, umva, wowe wa kigabo wanditse iyo comment, uzagenda ubwire so nawe amuhe. Yego ra. Hanyuma, mujye mureka kuza guharabika imiryango y'abandi. So reka tugende gatoya rero, Keza. Ariko ubundi Nubu njyewe ushaka mfite ikibazo, uretse uburyo- gatoya ntaragenda, ceceka gato ntaragenda, uretse gatoya Godfa, mbabarira umunota umwe. Iyo murimo muraza hano muri comment, cyangwa se umuntu akaza akavuga hano ngo umuntu ni umutinganyi, mukajya no kuvuga ngo runaka yaryamanye ngo na runaka, nta videwo ubifitiye, nta gihamya, nta chat, ubu uri kereka byibuze bazanye nka nyoko, cyangwa bakamushyira nka se, cyangwa undi bakamuzanira nka nyina, akaba ari uza kubahereza ubuhamya. Mwagiye mureka kuza kwita amazina y'abantu mudafitiye gihamya, cyangwa mudafite na videwo cyangwa na chat yabyo. DJ Brian, mubaze ikibazo. Brian, wowe ubu ngubu Brian, mubaze ikibazo. Wowe Brian, Tina uramuzi? Mubaze. Ariko si ibi ni Tina njye nta Yewe ndagiye. Tina. Keza, mbere y'uko Njyewe ugenda. nta Tina nzi. Tina ukora iki? Tina wahe? Tina wahe? Tina Kimwe gifite Tina amaguru kaba meza. gatoya kananutse hari ubwo se ni kuri kuvuga deka. Oya, hari ikindi Tina gifite amannyo Ntabwo mpazi aho kigize ngaho. kibyibushye. Umwe Tina umwe wifotoza yambaye amakariso, Uwo kimwe nawe. giteye neza kiri swerebo. Ariko se njyewe Urakizi. Noneho reka nanjye mbabaze, ubu ngubu sinzagira umukobwa tuzongera kugendana, sinkagira umukobwa tuvugana, sinkagira umukobwa Ntabwo ikibazo ari ukugendana. Ese ubundi reka nkubaze, ntabwo ikibazo ari ukugendana nabo, ikibazo ni ukubatikura. None se mbatikura, mwajye muzana ibimenyetso? Ibimenyetso birenze ibyo nyiri umugabo avuga ati Ni ureba. Tiana, ni Tiana. Ni Tiana agatina, ni Tiana, I'm sorry. Comment wari tayari. None Tiana nawe Ah, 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 yakoze iki? mundekere umwana, None mundekere. Tiana nawe yakoze iki? Muvane Tiana muri ibi bintu, umwana wanjye mumureke. Tiana ni chéri wanjye. Tiana nawe yakoze iki? Ni Chéri innocent. No, Tiana None ni umuchéri yakoze iki? wanjye, Tiana ni umuchéri wanjye. Kubabaza nyine. Uramuzi? Oya, Tiana ni umuchéri mukomeze wanjye. muvuge, ndumva na Uramuzi, Bria? Tiana ndamuzi, my God. Bria, uramuzi? Nta kintu mbuzi. Uramuzi? Wowe kwisomera comment utanze. Nyine ke Bria, Tiana yakoze iki? Tiana baramubeshyera, reka. Mbonye. Brian, uremera ko umuzi? Jewe nzi ba Tiana benshi, nzi ba Tiana benshi. We mwandike muri comment Tiana Nanjye ndi. Brian uca inyuma nahita kurasa. Ese ubundi umuntu ntagira uburenganzira bwo Ndakubwiye ngo kuryamana nzi ba n'uwo Tiana benshi. Uramuzi? Oya, mukomeze. Eh. Ndakubwiye ngo nzi ba Tiana benshi. Ariko Dekati we, Dekati yaje gusenya no kurimbura. Ntabwo yasiga, Dekati ntabwo yasiga Njye ari nkunda kuri Brian. Keza, Keza. ashaka. Keza, genda genda uzi ko mu rugo rwa Muyango na Kimenyi, urukumva wari ufite amakuru y'uru rugo, Kimenyi aza kukurengera cyangwa aza kugutakambira, akubwira ibibazo biri mu rugo rwe, akubwira ko badacyemera ko asigaho agatoki. Ariko uri inshuti nziza yakubikije amafaranga, amabanga menshi, urumva? Kimenyi we, urabuze. Nawe ujya umbitsa ayawe. Barambwiye ngo uryohe. Mbabarire yengera yawe. Oh, okay. No. Keza. Uremera yuko nawe ufite ikibazo mu bintu byo kwirirwa wirukanka mu ngo z'abandi bantu bafite bubatse? Nta muntu nirukankira. Usenyeye Muyango. Uwo nirukankira mu rugo Warwirukansemo. Azasohore. No, ariko rero Urugo rw'umutayiwani rurimo, ntabwo wari rurimo. Reka ndakwiyamye mbanze ngo Urugo rw'umutayiwani rurimo, ntabwo rurimo. Ntabwo narembye. Ngo tufate tujya ahantu ki urugo rw'umutayiwani rurimo, ntabwo rurimo. Mbaye nkwiyamye, ntabwo narembye. Ndahari. Ariko barashaka ko Yemeje iki? bakubwire. Nubwo mubigize burage, reka nze nkubwize nani, Keza, ni gute wari ufite aya makuru yose? Uretse gato, ni gute wari ufite aya makuru yose warangiza ukiyandikishwa ngo ntabwo uzi ikintu Muyango Mubaze nabo akuziza? bita barutanga bande bose bakina umupira. Impamvu Mubaze njyewe bita bande bose kumenya ayo baruza makuru- abo bita bande biramahira bedi wabakoreye iki? Kumenya ayo Yeah, Urugo Thank you, big man. Urugo rw'umutayiwani wari urimo, No. ntabwo wari rurimo. Ndakwiyamye, ntabwo narembye. Wimukwepesha, uretse Keza, Keza. Ahubwo ngenda. Ni gute wari ufite aya makuru yose twumva mbere y'uko ugenda nsubiza? Ni gute wari ufite aya makuru yose yo mu rugo rwa Muyango, uzi ibi bintu byose, warangiza ukavuga ngo ntabwo uzi icyo Muyango akuryoza? Ni ukubera iki? None se ubundi Ukandika icyo uvuga ko utazi ryose icyo upfa na Muyango, kiragaragaye? None kandi. se ubundi icyo ryose kiragaragaye? Kitagaragara se niba ari wowe ukanda amapumbu y'umugabo we akakubwira ko Usanze ari njyewe umugore atakimubona, ni gute? Usanze ari njye uyakanda ayo mapumbu usa y'ingurubera. Utayakanda, ntiwayakanda se akakubwira ko uratamuha? Amapumbu Urayakanze wigeze ko mu bintu wayakanze cyane. wumvishe, ndakubaza, mu bintu wumvishe wigeze wumva hari ahantu Aya makuru Kimenyi yaguhaga, Umva. aya makuru Kimenyi Hanyuma rero yaguhaga, dore yaguhaga tugeze muri saa 4, dore tugeze saa 4:48, ibyana byose biri hano kuri Yego. ino live, muze duhurire kuri Green. Ahubwo ndagira ngo mbabwire nanjye ngo sha buri ku cyumweru mujye muza padoke. Kazaba mutapinga screen tugere kuri miliyoni 2. Mujye muza padoke, niho nkorera, mu supportinge. Ibyana byose, abakobwa baza bambaye neza barafata shoti ebyiri ebyiri kuri comptoir. Twagiye kuri Green. Brian arabagurira shoti, ariko nyine arabatera shoti. So guys, reka turekere aho ikintu kiriho. Brian azajya abagura n'abasura at the same time. Uretse gato. Namaze, ariko ubundi niba baba bara Ni ukuvuga ngo umuntu bita Kimenyi yafashe Yego, ubundi, ariko ubundi reka mbabaze, mwa bagabo mwe, Uretse niba gato. abagore banyu Kimenyi yafashe amakuru y'urugo rwe, ayatangaza imihanda. Ceceka, mwa Ah, okay, bagabo mwe, wasenye urugo rwa Kimenyi. Ndamaze. Kaba None se karaje. wowe wacumise, none se wagiye kurongorera Kimenyi umugore we ari uko Njye ntabwo ni Ndakubaza, wagiye kurongora umugore wa Kimenyi ari uko yavuye ko Wambitse. atamurongoye ngo arangize? Godfather ntaba ari Kimenyi wowe. ko agiye mu kigo akambika impeta, wambitse iyihe wowe? Na reka. Uburenganzira bwo kumucumitira umugore we ufite n'ubuhe? Impeta se zihenda yayakura he? Zana video, zana video. Uburenganzira bwose bwo guswera Muyango ni ubuhe, man? Yaramwambitse Umva impeta. nkubwire, umva nkubwire, mufate abagore banyu, mubahereze ibyo bashaka, mubabwire neza, mubaguyaguye. Abagore bakunda, abagore n'abana beza, abagore bakunda ubuzima bwiza. Mureke kujya kwitwaza ngo Brian. Okay. Ndarengana, ndarengana pe. Buriya Yo. hari akantu nzakubwira ejo niba ngombwa. Genda, genda ugira amagambo, genda ugira Hari akantu amagambo. nzakubwira narebe Genda. Kazakugirira ingaruka ikomeye cyane mu minsi mike aho ngaho muri Reka Singapore. iyi live ntitwayirangiza. Muri Singapore azagira ikintu ko Iyi live ntitwayirangiza. Wamvuga itamvugishe byo birakureba. Ngo muri Ushatse kuvuga hehe? Ngo muri hehe? Ngo muri hehe? Singapore. Okay, iyi live reka tuyirangize, mureke Muri Singapore. Ukuri kwamenyekanye, mureke live tuyisoze, man. Iyi live mureke tuyisoze. Ndagera.